nongeye kubasuhuza ndetse mbaye ikazi mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV n'umwanya mbageza amakuru agiye kwibanda ku ngingo z'inyenzi zikurikira. Tuze kukubwira yuko ministri utuma twishima yamaganye umusoro maze igihe yirata kuba umututsi twagira mungu na Ingabire Victoire. Tubuze kujya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nkubwire yuko hari amakuru avuga yuko niba RDC dashaka kwitwa Kongo mu bice bituwe n'abavuga ikinyarwanda igomba kugenda uwo ni Bertrand Bisimwa. Tubuze kujya ku Burundi tugaruke kuri kudeta imaze iminsi ihavugwa n'andi makuru yose muhawe ikaze. Reka aya makuru tuyahere ku mukozi wa RCA waruherutse gusabirwa gukurikiranwa arafunzwe. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi umukozi ushinzwe amasoko mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA Hakizimana Creva na Gahongayire Liliane ushinzwe ububiko bw'ibikoresho muri iki kigo. Muvugizi w'uru rwego Dr. Murangira Tsiyere yasobanuye ko Hakizimana na Gahongayire batawe muri yombi kuri uyu wa 15 Nzeri 2023 nyuma y'umunsi wahoze ayobora RCA Professor Imana Jean Bosco nawe afunzwe. Dr. Murangira yatangaje ko ati ejo tariki ya 15 Nzeri y'umwaka nibwo RIB yafunze abakozi babiri b'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative aribo Hakizimana Creva warushinzwe amasoko hamwe na Gahongayire Liliane warushinzwe ububiko bw'ibikoresho muri iki kigo. Ibya Hakizimana na Gahongayire bakurikiranyweho ni bitatu aribyo gutanga isoko rya leta mu buryo bunyuranyije n'amategeko gukoresha nabo umutungo ufitiye rubanda kamaro no gutanga inyungu zidafite ishingiro mu gihe cyishyirwa mu bikorwa y'amasezerano. Tariki ya 13 Nzeri mwaka 2023 abakozi bombi bari muri mu ba RCA bitabye komisiyo y'Inteko Ishinga Amategeko ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo w'igihugu PAC. Basobanura ko makosa yagaragajwe n'umugenzuzi mukuru w'imari n'umutungo by'igihugu by'umwihariko mu mitangire y'amasoko. Mu makosa yagaragaye ku ruhande rwa Hakizimana harimo kugira uruhare mu guhombya leta amafaranga y'u Rwanda miliyoni 11 binyuze mu isoko ryatanzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko no kuba yaremeye ko rwiyemezamirimo agura intebe za MDF kandi mu masezerano bari basinye yaragombaga kugura iza Ribuyu. Aya makosa yatumye Depute Niyorurema Jalene uri muri PAC asaba ko Hakizimana acungirwa hafi ati njyewe icyo nashakaga kuvuga uriya mugabo ntakomeza kudukinisha inzugi turazizi aho kugira ngo akomeze adusiragize avuga ngo ni Ribuyu kandi urugi rusizwe verine atari Ribuyu ruba ruzwi ntuze gukomeza kudukinisha ahubwo subiza ibyo bakubaza ahubwo niba ngombwa bagucungire hafi. Dr. Mugenzi Patrice uyobora RCA kuva muri Kanama 2023 yasobanuriye PAC ko RIB yatangiye iperereza kuri aya makosa y'abatekinisiye kandi wayagizemo uruhare azayabazwa. Hakizimana Gahongayire na Professor Harerimana bafungiye kuri station ya RIB ya Remera mu karere ka Gasabo. Naho mu gihugu cy'u Burundi, Burundi bwavuze ku makuru ya kudeta yabwikanzweho. Leta y'u Burundi kuri uyu wa gatandatu yanyomoje amakuru avuga ko muri iki gihugu haba hari ubwoba bwa kudeta. Amakuru y'uko mu Burundi haba hari ubwoba bwa kudeta yiriwe avugwa ku wa gatanu tariki ya 15 Nzeri 2023. Ni nyuma y'uko kuri radio na televiziyo by'iki gihugu RTNB hagaragaye abasirikare barimo nabo mu mutwe kabuhariwe ushinzwe kurinda inzego z'igihugu BSPI Brigade Speciale pour la Protection des Institutions bari bahaka bahakikije kubera umutekano. Ni amakuru by'umwihariko mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye ari hanze y'igihugu dore ko kuva ku wa kane w'iki cyumweru ari havana muri Kiba aho yitabiriye inama y'umuryango wa G77 n'Ubushinwa. Ministeri y'itangazamakuru n'itumanaho mu Burundi mu itangazo yasohoye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 16 Nzeri yavuze ko amakuru y'uko mu Burundi haba hari ubwoba bwa kudeta ari bihuha. Iyi ministeri yavuze ko gucungira umutekano RTNB biri mu kazi gasanzwe k'igisirikare cy'u Burundi FDNB. Mirani makuru ministeri utuma twishima yamaganye umusore umaze igihe yirata kuba umututsi twagira mungu na Ingabire Victoire. Ministri w'urubyiruko utuma twishima Abdara yamaganiye kure umusoro maze igihe agaragara yirata ku mututsi n'abanyapolitiki nka Ingabire Victoire Umuhoza na twagira Mungu Fose kubwo gukwirakwiza ubutumwa bukubiyemo ivangura rishingiye ku moko.
ku mbuga nkoranyambaga hashize igihe hakwirakwira amashusho y'umusore umaze igihe yirata kuba yaravukiye mu muryango w'Abatutsi. Uyu musore bivugwa ko ataba mu Rwanda by'umwihariko akunze kumvikana avuga ko yanga urunuka Abahutu. Amashusho y'uyu musore yasakaye nyuma y'amajwi y'umudamu mu minsi yashize wumvikanye avuga ko Abahutu bamaze imyaka 400 ari imbwa, ndetse ko kuri ubu Abatutsi babyaye abasore biteguye guhangana nabo mu gihe byaba bibaye ngombwa. Ministri utuma twishima mu butumwa yanditse ku rubuga rwe rwa X avuga kuri aba bantu bamaze igihe baremakaje iby'amoko, yavuze ko abamagana yivuye inyuma. Ati hari ibintu abantu bihaye kujya bakora mu izina rya content creation, ugasanga barajya mu nzira zidakwiye z'amacakubiri. Uyu musore wa mubyeyi numvise avuga iby'abana b'imbwa, umukambwira kukoma, Ingabire Victoire Muhoza n'abandi nk'abo turabamaganye twivuye inyuma, ntibikwiye na rimwe. Mu yandi makuru, mu gihugu cya Libya harabarurwa abarenga 2020 bakomeje kuburirwa irengero. Nyuma y'iminsi mike muri Libya habaye ibiza byahitanye abantu barenga 15,000. Imibare igaragaza ko ababuriwe irengero ari bo benshi kugeza ubu. Umuryango w'abibumbye watangaje ko hakenewe ubufasha bw'abantu barenga 250,000 bakeneye ubufasha muri Libya. Ubu abakora mu nzego z'ubutabazi baracyahugiye mu gushakisha abantu barenga 2020 baburiwe irengero i Derna, umujyi uri ku nkombe z'uburasirazuba bwa Libya washenywe nyuma y'umuyaga wiswe Daniel. Ibiro by'umuryango w'abibumbye bishinzwe guhuza ibikorwa by'ubutabazi byatangaje ko hakenewe miliyoni 71 n'400,000 by'amadolari yo gufasha abarokotse. Umuryango utabara imbabare Croix Rouge watangaje ko hakiri icyizere cyo kubona ababa bakiri bazima bari munsi y'ibisigazwa by'inzu zasenywe n'uyu mwuzure. Naho abanyedini 5 bafunzwe bakekwa kwicisha inzara umugore w'Umunyakoreya. Abantu 6 bo mu idini ryitwa abakristu ba Kristu batawe muri yombi bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rw'umugore w'Umunyakoreya, bivugwa ko yakubiswe ndetse yicishwa inzara kugeza ashizemo umwuka muri leta ya Georgia. Umugore wishwe yari afite imyaka iri hagati ya 20 na 30 n'ibiro nka 35. Yasanzwe mu modoka iparitse iruhande rwa sauna y'Abanyakoreya iri mu gace ka Duluth gatuwe hafi na 1/4 cy'abantu bakomoka muri Aziya. Ubugenzacyaha bwatangaje ko uyu mugore bigaragara ko yari amaze ibyumweru akubitwa ndetse yicishwa inzara. Iby'urupfu rw'uyu mugore byamenyekanye ubwo umwe mu bakekwaho icyaha witwa Eric Yuni yaparikaga imodoka yakirwa n'uwo mu muryango we, nyuma amubwira ko yakura ikintu mu modoka ye. Uwo muntu abonye bavanyemo umurambo ahita hamagara polisi. CNN yanditse ko polisi yatangaje ko abasirikare ba Kristu bakubise ndetse bafungira uwo mugore mu rugo kugeza apfuye, ariko ntihatangajwe igihe yapfiriye. Abafashwe barimo umwana w'imyaka 15, babiri bafite imyaka 26, uw'imyaka 25 n'uw'imyaka 22. Niba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo idashaka kwitwa Kongo mu bice bituwe n'abavuga ikinyarwanda igomba kugenda. Bertrand Bisimwa M23 biciye muri perezida wayo Bertrand Bisimwa yaburiye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko niba idashaka ko abanyekongo bavuga ikinyarwanda bitwa abaturage bayo, ikwiye kubirukana gusa bakajyana n'ubutaka bwabo. Bisimwa bitangaje mu kiganiro aheruka kugirana na Kivu Press Agency. Ni ikiganiro cyabaye mu gihe M23 imaze imyaka igera kuri 2 yubuye imirwano n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Ni imirwano yakuruye umwuka mubi hagati y'ubutegetsi bwa Kongo n'abaturage babwo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ku buryo hari benshi bicwa n'imitwe ikorana na leta ya Kongo nka FDLR, abandi bakibasirwa n'imvugo z'urwango. Bisimwa yavuze ko M23 itazakomeza kurebera bariya buriya bwicanyi. Yavuze ko iyo urebye ingabo zose guverinoma yarunze mu mujyi wa Goma ukareba abacancuro baturutse mu Burayi bw'Iburasirazuba n'abarwanyi ba FDLR birirwa batembera mu mujyi wa Goma bitwaje intwaro, bigaragaza ko guverinoma ya Kongo yiyemeje gukora intambara ubudahagarara. Bisimwa yavuze ko abanyekongo ubwabo bamaze kubona ubushobozi buke bw'abayobozi babo, ku buryo ko iminsi ishira M23 igenda ibona abayishyigikiye benshi imbere mu gihugu. Yagize ati hari abantu bamwe batwingingira kuva mu byo guhora tugaragaza gusa ibitagenda,
tukaba umutwe ugamije impinduramatwara hari igihe kizagera tukabyigaho kugira ngo turebe uko twagarura amahoro mu gihugu cyacu. Kubera imirwano ya M23, Leta ya Congo imaze igihe igaragaza ko Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda ko atari abaturage nyabo bakiriya gihugu, bityo ko bakwiye gusubizwa mu Rwanda. Bisimwe yavuze ko ibyo Congo ivuga yibeshya, kuko abavuga Ikinyarwanda batuye ku butaka bariho mbere y'uko Congo ubwayo iba igihugu. Yavuze ko isi nta na rimwe yigeze ihakana ko mu burasirazuba bwa Congo hari abaturage bavuga Ikinyarwanda nk'ururimi rwabo. Yakomeje agira ati: nk'uko muri Congo tuvuga Igifaransa ariko tutari Abafaransa, niko dushobora no kuvuga Ikinyarwanda tutari Abanyarwanda, kuko ni ibintu biri bibiri bitandukanye. Abavuga Ikinyarwanda batuye ku butaka bwabo, Congo yabayeho ibasanga ku butaka bwabo. Niba uyu munsi aribwo babambuye ubwenegihugu bwa Congo, babareke bajyane n'ubutaka bwabo. Congo yadusanze iwacu, ni nayo mpamvu Congo igomba gukora byose hamwe natwe. Yunzemo ati: niba Congo idashaka gukomeza kwitwa Congo mu bice bituwemo n'abavuga Ikinyarwanda, Congo niigomba kugenda. Bisimwe yavuze ko urwango Leta ya Congo ikomeje kubiba rugamije kugira nabi abavuga Ikinyarwanda bikwiriye kuba intabaza ku muryango mpuzamahanga ko jenoside iri gutegurwa. Reka mbashimire mwese mwamaze gukanda subscribe, mukomeze kugira ibihe byiza. Nge nitwa niyo Mwongi David. Izari zirimo ari umunani ngira ngo namakuru abari mu mucyo nta gishobora kujya mu kimwe hanze y'umucyo. Zari zirimo ahubwo icyabaye mu gihe twakoraga advertising ni uko systeme ya e-procurement dukoreramo mu kwa prodinga Excel sheet yakuruye esheshatu aho gukurura umunani nk'uko zabaye zose. Ariko zari zirimo n'amafoto yazo arimo ngira ngo icyo ngicyo nicyo nagisobanuraho. Tenda document barayirebye zirimo rwose kwa umunani. Hari icyo ngira ngo deje ashaka kubivugaho. Murakoze nyakwacu ya person. Nge murambabare kuko ikintu cya mbere nakoze nkigera muri iki kigo kwa gusoma audit report. Ikintu muvuga ntabwo ndi specialist muri procurement, ariko ikintu nabonye ni uko procurement na timu bari kumwe babigize nkana, kuko niba additional information zarabonetse kuri bose ntabwo byabwo nta kindi byabasabaga kindi kitari kongera kwicara bagakonsideringa additional information, hanyuma uwo babona yaratanze igiciro gitoya akaba ari we baha isoko aho kugira ngo bakomeze bafate wa wundi wa mbere, ndetse batanze n'ibindi biciro birenze. Nge rero nyakwa chairperson ndagira ngo iki ni ikibazo gikomeye, ariko numva mu ngamba mfite harimo no kugikosora, cyane cyane ko procurement twa nasanze urwego rwaramwandikiye ruramugaya, ndetse ibisubizo bye barabyanga. Uyu munsi akaba ari muri commission twamushyize mu kanama ka discipline. Nkumva yuko nyuma y'iyi nama ntabwo twatinya kubabwira yuko abagize uruhare muri iki gikorwa bazakomeza gukurikiranwa tutabujije n'izindi nzego zabikozeho iperereza gufata ibyemezo bikwiye. Murakoze nyakubahwa chairperson. Dukomeze. Niba hari ibindi byari bitarasubizwa ubwo byasubizwa. Yakuwa chairperson, ikibazo cya kabiri muri make ni izamuka ry'igiciro kiriya nomo. BFR amaze kubona rino soko igiciro cya item imwe cy'intebe imwe yari 149,000, ariko muri contract yasinywe yaje kugaragara ko hazamuweho 346,000, ku buryo iyo item yishyuwe 1,495,000 birengaho gato. Twarabisesenguye na audit general team ihari barabitwereka ko harimo ikibazo. Bigaragara ko uyu rwiyemezamirimo BFR yaje kugaragaza ko yibeshye ku giciro, hanyuma
aza gutanga ikindi giciro kubera ku cya mbere yari yakibeshyeho. Murakoze. Igiciro yagitanze Auditor General amaze kubibona cyangwa yagitanze mwebwe mumaze kubibona. Giciro niko waceya igiciro cya mbere mu byukuri kigaragara ari bo babitanze kugira ngo tumenye ngo wa mbere ninde, wa kabiri ninde, ushobora kudusupplying ibyo dukeneye kandi ku mafaranga adahombesha leta n'uwuhe. Nyuma yaho rero amaze kugaragarizwa ko ari we watsinze, ni yahise agaragaza ko igiciro yatanze yibeshye. Hanyuma bibakwere gute? Mu by'ukuri igiciro kizamutse ntago abakibaye wa mbere, kuko hari uba waramukurikiye, kuko w'igiciro yari yaratanze yari 149,000 hiyongereyeho 346,000, icyo giciro kiba 495,000, bivuze ko atakabaye kuba yarakorifayinze the best tender. Aha rero bakatwereka ko mu by'ukuri BFR yaje ari ya kabiri atari we wari guhabwa isoko, ariko kuri iki giciro ngira ngo munyemereye procurement yadufasha. Mbere y'uko procurement agira icyo avuga, RPPA basabye ijambo. Murakoze kuba perezida wa komisiyo. Ndumva mu byo navuga akenshi acting director yabivuze ko mu by'ukuri niba umuntu yaratanze igiciro tender committee igakora evaluation, bagiye gusinya amasezerano bagashyiramo ikindi giciro, icyo giciro gishya bashyizemo bagihereye ku kindi tender committee yari yavuze ko itari yabonye ko yagitanze mu gihe cyo gusesengura inyandiko z'ipiganwa. Ntabwo nta gategeko ryemera ko umuntu ashobora kumbere gusinya amasezerano bazamura igiciro, cyane cyane ko ntabwo yari singusozi ngo bagiye kumvikana barebe ngo uyu muntu we wenyine dufite imbere yacu tugiye kunegosheti ngo igiciro runaka. Abantu bari baje ari benshi baje gupfukana iryo soko, uwo muntu rero ntabwo kubyiteko ry'amasoko ya leta ntabwo ashobora kuzamura igiciro nyuma ya deadline, kuko ibyo ntabwo bishoboka. Murakoze kuba perezida wa komisiyo. Procurement wafata ijambo. Murakoze perezida wa komisiyo. Ngira ngo icyo giciro kivugwa mwaho ntabwo ari igiciro gihimbano, ahubwo kiri mu biciro yaduhaye nk'uko n'abandi babiri babiduhaye. Icyo rero icyabaye ni uko tugeze kuri ku rwego rwo kudraftinga amasezerano, ni ukuvuga amasezerano ataraba yanyuma ngo ashyirweho umukono, yaciye muri communication muri e-contract, yandika avuga yuko habayeho kwibeshya, avugamo ibintu bibiri, avuga email yasabaga ko ihinduka, avuga n'icyo giciro, aravuga ngo habayeho ibyo bita mispricing of prices. Mbese kusaba iki? Yavuga n'iki ko yibeshyeza? Yavuga cyangwa nimwe mwamubwiye ko yibeshye? Ntabwo ntamenya nyakubahwa perezida, ariko yayatangiye. Wowe wari mu masoko, urumva yarapfuye kumenya ko yibeshye? Cyangwa hari communication mwagiranaga mu hagati yanyu mwebwe ubwanyu? Urumva umuntu yaricaye akavuga ngo kuki atabivumbuye akimara gusubmitinga, akabivumbura ari uko mugeze kuri iyo stage? Ubwo urumva yarapfuye kwirotoruva gusa? Nyakubahwa perezida wa komisiyo, iyo umubida twandikiye twarebyemo ko twandikiye, ikigaragara ni uko nk'uko umugenzuzi mukuru yabitugiriyemo inama muri iyi raporo, yaravuze ati icyo mwagombaga gukora ni uko mwari kongera mukareba icyo giciro avuze yabusanyije, kuko cyagombaga kujya kuri visitors chairs agishyira kuri office chairs. Ati mwagombaga gusubiramo mukevariwa mwasanga icyo giciro gitumye azamuka, hanyuma mukamukuramo mukareba ukurikiyeho. Ngira ngo rero iryo ni ikosa nyakubahwa perezida wa komisiyo twemera kuri urwo rwego, kuko ntabwo ari uko byagombaga gukorwa. Murakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo. Numva wowe ufite uburyo wikorera ibintu binyuranye n'ibiteganywa, ubwo si byo byagombaga kurindira ko umugenzuzi mukuru imari ya leta bikubwira?
ubwo numva guhindura ibyo biciro ntago byagize n'impinduka ku giciro cy'amasezerano birumvikana reka RPP basabye ijambo reka tubanze turibahe hanyuma turakurikizaho honorable Jean mu mwanya urakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo byagiza proclamate atagumye gusobanura bidasobanuka kuko azi neza ko nyuma ya deadline nta kintu kwiyemeza n'amatanga ngo gihabwe gaciro muri byaba muri evaluation byaba gusinya amasezerano ashobora gutanga ikintu yagisabwa kugira ngo nka clarification ariko ntabwo bwa business yo kugira ngo yahabwe isoko abari kugira ngo afashe wari mukora evaluation kumva ibyo yatanze ntabwo rero wajya kuri step yo gusinya amasezerano ngo avuge ngo nibeshye ku giciro ngo nawe wabihe agaciro ibyo byo ntabwo iteko ntabwo yabyemera urakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo Noi bashan koze nyakwa chair nje nahoze nibaza procurement ibituvuga ni ukwiye kuba anabitubwira kuko nicyo bashinzwe ubuse kubera iki umuntu adashobora gukora trick yo kugira ngo ndetse amusore kubivugamo nabiziranyaho akabicurika gutyo kugira ngo nibigera muri contract mu nyungu ze uzabicurukure ibyo ngibyo wabihakana ko bidashoboka Kuki sitegeko rishyiraho imirongo migari ibintu bikwiye gukorwamo cyane cyane mu mafaranga y'abanyarwanda ibi tuvuga n'amafaranga y'abanyarwanda abantu bapiganye aratsinze kubera ibyo yakoze mu gitabo kimwe variwe hamwe n'abandi mukabona ko hari ibyo yakoze bimuhaye price yo hasi bitumye atsinda bigeze muri draft ya contract aravuze ngo tsiye ngo nari nibeshye iyo feva mwamuhaye n'iki ubwo murumva ari ibintu byoroshye ukabivuga gusa ukavuga ngo batubabarire ibikini biki Ye bibyo nabonye mu masoko nyako bace yabimaze no kunera ubwo murakoze Oh muri ya 11 nizo urimo gusabira imbabazi Murakoze nyako wa president commission nyako wa député rwose ndasaba imbabazi nkomeje kuko nabwo bwa mbere bari bangenzuye ariko ntabwo bizongera kuba ukundi ibyo byo kuba ari ubwa mbere bakugenzura urumva byakurokora kuki ugomba kurindira kugenzurwa honorable Murar murakoze nyakubahwa chair ngira ngo nta n'impamvu yumvikana yatuma usaba imbabazi yahanga ikigaragara nuko wowe n'uriya mu supplier hari ikintu kidasobanutse hari communication idasobanutse cyangwa se yakozwe hagati yanyu rero kuza gusaba imbabazi hano muri parke nyuma yo kunyereza amafaranga ya leta ntabwo ari kunywa kwa amafaranga ya leta tuyareka ngo agende oya ariko ikiza nuko numvise commitment ya umuyobozi mukuru wa RCI naho ubundi ngira ngo izo mbabazi rwose hano ntabwo tuzigwa wakomeza kubende warusigaranye yakwoce ya murakoze banyakuba badepute ikindi cyagaragajwe nuko supplier BFR ya supplyinze ibyo agomba kuduha bitujuje specifications nabyo byaragenzuwe mugenzuzi mukuru w'imari yarazaga kareba ibisabwa muri contract akareba akana checkinga niba ari intebe ariko iki nacyo cyaragaragaye nyuma yuko kigaragaye dusubira neza mu nyandiko dusanga ko kubyo avuga nibyo atubwira ko hakabaye receiving committee igomba kwitondera kureba ibije niba biba bihuye neza nibyasabwe iki rero cyagaragaye rwose nk'ikosa bigaragaza ko harimo uburangare mu bakiri ibi bikoresho ariko nyuma yaho basabwe ibisobanuro gusa nyine biragaragaza ko yitujuje specifications nabyo bigaruka no mu biciro ari byo mu byukuri bigaragaza amakosa akomeye nayo mpamvu bahise basabwa ibisobanuro niba ari intebe ingana gute ikaba yaraje ari itujuje ibisabwa
mwabyakiriye mute twabibabajije ibisobanuro barisobanura ariko ntitwanabyumva ntitwabyemera kuko mbere ntago twabashaga kumenya personally ko intebije atari iri muri kontra ariko nabo baza kubibona ko uwakiraga ibikoresho yakiriye bitujuje specifications ubu ni ndizera ko ibyo mbona hane muri raporo kuri page 32 ari byo turimo kuvuga yagombaga kuzana intebe ikoze muri riboyo azana ikoze muri MDF yego yego prochome murakoze iyo ni front desk nyine mbwira niba ibyo yagomba kuzana iyo muri riboyo azana iyo muri MDF yagombaga kuzana iyo muri ribuyukara yagomba kuzana intebe ariko iniribuyukara nyirango front desk ngira material ni ribuyo yagomba kuzana azana MDF ni ribuyo yagomba kuzana yes niyo mwashakaga yego azana MDF yes mura yakira yes na Jean Darc murakoze nyakuba chair ahoze nivugira ngo ibyo mu masoko bimaze kuntera ubwoba ni ukuri urebye aho twahereye igihugu cyacu cyaragerageje kirwana n'abantu bameze gutya gihera mu byo kwiba mu bitabo n'ibindi aho ngaho imyenge yafunzwe ariko ibiri mu masoko ni ukuri tuvugisha ukuri nk'abanyarwanda tutibera hakeneyemo kugira icyo tuhakora ubu nk'ubu koko tuvuze mu kanya yasabye imbabazi ko miliyoni 11 zagiye kandi aricara aracyahembwa amafaranga y'abanyarwanda yasabye imbabazi nubwo tutazimuhaye wa mugani wa kuko nta se yaho umuntu yaherahe koko muvugishije ukuri n'ijisho riguhaye riboyo kwigura umuntu wese ntabizi MDF kwigura umuntu wese ntabizi ubu sinte ubukomere byo birahuye ubukomere bwa riboyo riboyo iyo iri hanze niyo yanyagirwa ntabwo ipfa MDF ni ushaka no kwicara nk'ikararikuye tuvugishije ukuri ukasinya nahoze ntekereza ikintu cyatumye wa mugenzi wacu ashobora kutaza ngira ngo ariko harimo byinshi abantu batangiye kwibaza ubu koko dufashe mugenzi wacu wo mu masoko tubwire nk'ibi wabisinya wowe ntabwo ufite nk'ubwo mfite ese nta gihombo wabonyemo utubwize ukuri rwose ahangaha wewe wabonye bihura ubona nta gihombo ufitemo urasinya uravuga ngo turabyakiriye nimwishyure n'abishyura barishyura aho rwose ndumva ari ikintu gikeneye abandi batari twe murakoze Honorable Germain murakoze nyakubahwa chair uriwe kumubaza twaba turi no kumugora kuko ibibazo byose yasubije yego kandi n'ubundi yashubije yego iyi raporo igikorwa mu kwa kane turi mu kwezi kwa cyenda ahubwo nagira ngo mbaze icyakurikiyeho ni iki nyuma yo kubona iyi raporo turakibona wenda nyange sinzi impamvu mbajije nuko yicaye hano kiri mu nshingano ariko hari icyakozwe nyuma yo kubona ibi nawe ngo tubimenye kuko ibisubizo byose ni yego rwose nta nubwo ari kutubeshya hari kubyemera byose icyakozwe ni iki nyuma yo kubona iyi kesi nicyo nshaka kumenya kuko rwose ibyo tumubaza nabyemera kandi abyikiriza ibyo biroroshye ahubwo kuvira raporo yasohoka kugira tuje kuyibaza muri uku kwezi wenda nk'abayobozi icyakozwe n'iki kuri iyi dosiye Madame Daniel Rema murakoze nyakubahwa chair niyo icyo nashaka kuvuga uriya mugabo nakomeze kudukinisha inzugi turazizi aho kugira ngo akomeze adusiragize avuga ngo ni ribuyukara urugi rusize verini atari ribuyu rubaruzo muze gukomeza kudukinisha ahubwo subiza ibyo bakubaza ahubwo niba ngombwa bagucungire hafi murabura bakondo ufite murakoze nyakubahwa chair
icyo narimenyereye nuko mbere yo kwishyura hari documents nye zidashobora kubura iya mbere ni facture rwemeza mirimo akishyuza iya kabiri ni contract yerekana ibintu agomba kwishyura ndetse ibyo mwavuganye icya gatatu agomba habaho document delivery cyangwa bordereau d'expédition yerekana ibintu yagemuye ari byo biramuvuga aho kuba muri contract harimo ribuyu ariko muri bordereau d'expédition harimo ikindi icya kane hagomba kuba hariho raporo ya timu yakiriye izintego wenda bari byo mvuga ubwo ndi gushaka kujya muri department ya finance izo dokima umuntu yaba yarishyuye iki atarebye kiri mu masezerano atarebye ibiri kuri bordereau d'expédition atarebye noneho na timu yakiriye ibintu yakiriye ibiki ngo mu by'ukuri wakwishyura izi dokimenye ubuse nta burudero nta delivery note yari iriho cyangwa nta yari iriho nimba yari iriho yari iriho iki none se abakiriye kugira ngo muri finance bishyure bo bakiriye uwasinye bwa nyuma kare werekanye ibyo rwiyemezamirimo yohereje Uwe ya ubwo proof mbere yo kwishyura umuntu yarebye iki yishyuye iki cya ndabona bitoroshye kandi katwumve kwa data general ariko watubiye kuri division manager harya yego niwe wishyuraga ibiriya ninde wabyishyuraga Kama deje niwe wari CBM afite impamvu yo kutaza murakoze nyakubahwa Chair nk'uko ibibazo byagaragaye iri soko kuva ritangiye murabona ko ryatangiriye mu bibazo ariko ubona bifite icyo bigamije kuva muri evaluation kugeza kontari simwe hose harimo ibibazo kugeza delivery batangiye gusupplying ibintu naho harimo ibibazo kugeza naho twebwe turi muri audit twasanze hari ibyo bishyuye bitaraje ariko wareba dokima zihari bikagaragara ko ibintu bishyuye byari byaraje turabibereka ko mu ntebe zose hari intebe 10 bishyuye zitarageze barabyemeye ariko muri documentation bari baduhaye yagaragazaga ko zari zihari mbere yo kwishyura ariko tubagaragariza ko nta zari zihari tubibagaragariza supplier yarazizanye barazizanye bemera ko koko bishyuye ibintu bitari bihari mu by'ukuri iri soko ryagenze nabi kuva mu ntangiriro kugeza ku musozo murakoze nyakubahwa Ano haba dafu ngazanya. Umaze igihe kingana iki dafu? Nibiturimo kuvuga ubizimo. Yego ndabizi iyi periode yabaye audite yaba nayikozeho amezi abiri kuko nagiyemo turimo dusoza umwaka ariko iyo izi issue nzifiteho amakuru. Hari ibyo mugenzi wacu yabajije uko biri kose DG ya approve payment. Yego. Ariko ubwitegurirwa muri department yanyu yego ibi mugenzi wacu bakunda ufite yabajije mwarabanje murabiteranya na ziriya ntebe bavuze murazibura na logistics abiwanyu ngirango yego hanyuma mu verifya facture contrat delivery note na reception report mubona biruzuye muri ishyura murakoze nyiko wacira urebye ikibazo cyavutsemo twanabonye no kuvuga dokima yo muri finance usanga yuzuye kuko iyo bazanye dokima twe turaverifya ese ko twasabye rwiyemezamirimo ibintu runaka twamuhaye ibyo dokomande ala supplyinga harababyakira
barabyakira iyo tugiye kwishyura tureba yuko ibintu twa urwego rwasabye ari byo ya surprise icyo gihe rero icyo aho tubirebera n'ubundi ni nuko byakiriwe kandi haba harafite umushinga no kubyakira mu kwishyura iyi report ya reception wari ifite yego yari hari ntabwo twakwishyura ibintu bita kandi baba muri iyo team na procurement abo icyo gihe harimo weakness twari dufite ikibazo yuko byatsi byakiraga umuntu umwe ninde ni logistique arehe arahari are hano mbere yuko tumubaza reka abagenzi banje mbahe ijambo honorable Jean d'Arc murakoze cya nagira ngo mugenzi wacu nk'umuyobozi dafura ni umuyobozi ukomeye wenda ari deje uri kuvuga ko atigeza verifya abantu babyumva ariko nka dafu kwicara akavuga ngo yagendeye kuri reception ya umurojisitisiye akishyura miliyoni zingana kuriya atanabinyuzeho byibuze ngapfe kureba ubwo iyo mikorere yabimeze ite nahoze nibaza niba hatarabaye ubufatanya cyaha muri ibi bintu kuko ukurikije system y'u Rwanda uko yubatse mu buryo bw'imyishyurire ubundi yagakwiye kuba hari limiti y'ubujura igabanyamo ku buryo n'uwajya kwiba yavuga ati ariko n'ibindenga biragera kwa director abibone abihagarike nibigera kwa dafu ntibyemere kubera ko nubwo nabyibye ntabwo biri buduhire ariko koko ubu badusobanuye ukuntu ikintu logistique da niba ari we babihaye byose ku kintu kivuye mu masoko njyewe mumbabare kubyita uko byitwa harimo icyo abantu babonamo nk'ubujura cyangwa se uburiganya hagati ya rwiyemezamirimo n'abo mu masoko bigahita bikongera bikagera ku babyakiriye nabo bakabyemera hanyuma noneho bikagera no kwa tafu nawe agahita sinya ngo kubera ko abo bahasi bose babikoze nyakubaciye nyewe ntabwo nemeye ibyo dafu ari kudusubiza hejuru y'amafaranga bamuhaye kutureberera ntabwo numva ari cyo gisubizo yagakwiye kuduha ngewe ndi kumva n'ibi bintu turi kubitaho umwanya hari abakwiye kubireba kuturusha murakoze deje urabawihanganye tudacyafite ibyo tubaza honorable Germain nyakuba cya tutarakomeza kuba technicien abari mu buyobozi coditeri yababwiye ndabisubiramo nanakibajije ngo ibintu bikwiye kuba investigated abagombye kuba investigated niwe ari kudusobanurira kandi facts zarangiye kera hakozwe iki kuko yari nabivuze none turimo kwa cyenda investigation ntacyo yafashe ngo nyine tuvuge ko duhombeyemo kuko nicyo nshaka kubaza usubiza wenda bariya baravuga ibyo bashaka uko birumvikana ariko management yahawe recommendation ko ibintu bigomba kuba investigated byarabaye cyangwa se nimba bitaranabaye wenda no disclosing details ariko tubwire implementation y'iyi recommendations yes yako acha person nibyo nacyanditse kugira ngo nze kugisubiza nibyo tumaze kubona iyi report mu byukuri twayisinye tariki 30 z'ukwa gatatu noneho mu kwa kane barayidushyikiriza as final audit tukimara kubona queries zose icyo twihutiye twahise dusaba isobanuro procurement na logistique byanditse ariko mbere yaho nabanje kuganira nabo nk'umuntu wari uri muri acting ya DG bambi bisobanuro ariko bidatandukanye nibiri hano muri management comment ndabwira ibyo mutubwira n'ubundi biranditse mukwiye rero gusobanura mu nyandiko hanyuma turabandikira barasubiza ariko ibintu badusubije nk'umuntu wari acting DG ntago nanyuzwe hanyuma igikurikiyeho tubishyikiriza disciplinary committee ngira ngo raporo yari iri hafi gusohoka kugira ngo turebe recommendations batanze kuri icyo ngicyo murakoze ngira ngo icyo cyemene yabazaga natwe tuzakikurikiranira kigeze mu nshingano zacu ubwo nabo bazakurikirana biri mu nshingano zabo yes deje murakoze nyakwakeya amakuru mfite nuko iki kibazo nkuko bari kugisubiza niko basubizaga ubuyobozi ariko nyuma yaho hari investigations zirimo zikorwa na RIB
suko disclosing findings ziva muri libo ahubwo nuko nabo tubategerejeho findings zabo nyakwacea muramba barera yuko nibibazo bikurikiyeho byose bishingiye kuri ikoso ndashimye ibyo waje yavuze guturuka muri mu isoko mu itanga gisoko muri analyse y'isoko mu gusinya contract mu kwishyura kugeza n'umunsi waje aza hari amakosa yakorwaga ariko ayo makosa ntabwo turahanga kugira ngo nyakwacya twisobanure cyane nabyo nigeze kubasaba kuko ntabwo wasobanura ibintu bigaragara ko hari amakosa nyakwacya ndumva mwatubaza ibindi ako kuri risoko nyakwacya nimurifata cyane mukageza ku munsi na closing murasanga ereri yabaye ari mwari asoko cyane rero nabasabaga nyakwacya yuko ibikosa byabaye ni ikosa bisa naho rikumatanyije rimo abantu benshi kuko njye ubwanjye nashobora kubonana na logistique arambwira ngo ntabwo yashoboye kumenya specifications z'ibyo byatumijwe biba ngombwa ko dushyiraho mpageze dushyiraho receiving committee iyo receiving committee ndatekereza ko nyitegezeho byinshi kuko anariyo ishyiraho specification ikazanashobora no kureba niba ibyaje byujuje specification kwa dafu mwabivuze badafungiye hari igihe basunikira ibintu ba CBM ariko nabo aribo bakagombye kuba batekinisiye ba CBM numva iki cyabaye dafu nawe yabyumva nkuko honorable Christine yabivuze ifaranga burya badafu ubundi na badafu ntibakunda kwishyura hari n'igihe bagira n'ibibazo na ba CBM ariko kuba kwishyura byarihuse nyakwacya nanjye deje mushya nabo dufatanyije ntabwo turumva ibyihishe inyuma y'iki kibazo kumva rero nyakwacya njyewe nk'uhagarariye urwego rwa RCA mwabyumva nk'ikosa twakoze abatekinisiye bakoze ahubwo bidakuriyeho yuko wagize uruhare rwari rwose yazayibazwa n'inzego zibishinzwe murakoze nyakwacya ngira ngo turimo no gushaka kukibaho ariko warusabye ko tutakigaruka ariko nshakubaza logistics igisubizo wahaye deje nicyo natwe waje witeguye kuduha kutamenye gutandukanya specifications z'ibiri muri contract n'ibyo bagemuye cyangwa ufite ikindi wateguye kuduha murakoze chairperson iki kibazo tumaze kubona delivery navuganye n'umuyobozi wanjye ati ndabona difference itari nini kandi turazikeneye reka tuzakire aho niryo kosa nakoze ryo kwemera ako nuko byagenze wemejwe n'umuyobozi ariko nawe nta proof ufite honorable Ntezimana murakoze nyakwacya ubundi muri rusange biragaragara yuko hano hari nk'ubufatanyacyaha muri iki kibazo kubera ko hari nk'uruhererekane rw'amakosa manini umwe yakoze n'undi agakora n'undi akagenda akora kuko ntabwo ari ibintu bya logistics gusa iyo urebye hariho n'amasoko yatanzwe badakoresheje e-procurement system noneho harimo amasoko atatu yatanzwe hari akanama k'amasoko katabaye involved ubivuze ngo hari ayatanzwe ane hari n'ayatanzwe akanama k'amasoko katabaye involved we don't know why maybe bashobora kuba hashobora kuba harabayemo misunderstanding muri izo diru kuko ni ibintu biri clear ikindi kigeze kuvugwaho ntigitindweho ni ukuba hari
ibintu byagemuwe nyuma yo kwishyura noneho bakavuga ngo ibintu byose ngo twari twabirisibinze ari uwo bivuze ariko bigaragara muri raporo ko hari ibintu byaje nyuma abantu baramaze kwishyura barakuruzinze dosiye bifite agaciro ka miliyoni hafi zigenda kugera muri eshanu zigenda kugera muri eshanu ubu ukibaza ukuntu ibintu bifite amafaranga angana gutyo ushobora kubyibeshyaho noneho umuntu umwe akabyibeshyaho babiri bakabyishyaho batatu bakabyibeshyaho ni ibintu bigaragara ko harimo ubufatanyacyaha rwose atarimo kuvuga ngo naratoreye ngo mbona ngo ni ibintu bitoya ngo differences ni nkeya ntabwo ari byo aya mafaranga ni menshi nkumva rero nkuko na DG mushyashya yabivuze njyewe umwanzuro nanjye natanga nk'umuntu wasesenguye iyi raporo ni uko ibintu byaratangiye gukurikiranwa nibyo ariko nta nubwo navuga ngo ni umuntu umwe ngo ni procurement kuko nagize n'ikibazo nubwo wenda dusa naho twayivuyeho ku itangiriro uko twatangiye nkavuga ngo bikomeze bikurikiranwe umwanzuro ikindi cya nyuma navuga ni uko ibi bintu ni routine ibintu bigendanye n'amasoko ni ibintu bikorwa buri munsi steps zigize isoko ni ibintu bikorwa buri munsi umuntu yarize amashuri ahabwa akazi hashingiwe ku bumenyi uhura n'ubushobozi